Kera habayeho umugabo akitwa Ruhuga Rwandagije, akaba umutunzi cyane. Yari atunze ubushyo bw'inka n'intama nyinshi, ariko adafite abana. Nuko Ruhuga yari afite inshuti ye y'amagara, bakuzura cyane, ndetse bakagendana. Ruhuga Wandagije yagenderera inshuti ye, bakanywa, bakivuga, bagaseka, bagahamiriza, ariko Ruhuga we ntiyasekaga na rimwe. Iyo nshuti ye nayo yaba yamugendereye nanone, bagaseka, bakishima, Ruhuga we ntaseke, agaceceka, maze bikababaza inshuti ye cyane. Nuko hashize iminsi myinshi, inshuti ye iramubaza iti: "Twaruzuye kuva kera, ariko untera agahinda pe, kuko ngushimisha nkaguha n'inka ukarenga, ariko ntuseke. Naba naje iwawe bikaba kwa kundi, ntuseke." Iramubaza iti: "None iyo ngeso yawe igiye kuzaduteranya twangane?" Ruhuga Rwandagije aramusubiza ati: "Shaka inzoga, nanjye nshaka izindi, maze tujye ahiherereye h'ahantu hatava izuba, maze nkubwire ikimbabaje." Nuko inzoga barazishaka, zimaze kuboneka bajya ahantu hatava izuba. Ruhuga araterura ati: "Umva, ikintu gihora kimbabaje ni uko ntunze inka n'ibintu byinshi, ariko singire urubyaro." Inshuti ye iramubwira iti: "Urashaka inzoga nziza, maze tuzajye kwa Mashira ya Sebugabo kuraguza, agahinda ufite kazashira." Nuko Ruhuga arangije aragenda ashaka inzoga nziza, amaze kuzibona arazikoreza, baragenda. Ngo bagere ku musozi wo hakurya yo kwa Mashira, bahasanga umukobwa w'impazi ya Magama, akaba mushiki wa Mashira. Akibabona arababaza ati: "Yemwe, murajya he mwa bagabo mwe?" Bati: "Hari aho tugiye." Arabasubiza ati: "Nimunsogongeze kuri izo nzoga, kandi ndabiruzi nta handi mugiye hatari kuri iyo nyana y'imbwa Mashira, niho muzijyanye mujya kumuraguzaho. Agiye ngo gupfusha umwana w'umukobwa, kandi arahisha n'urugo." Nuko baragenda, bataragera kwa Mashira bacumbika hafi aho. Bukeye inzoga barazisiga, baragenda no kwa Mashira bajyanywe no kubaza kumutata. Bagihinguka mu irembo kwa Mashira, arababaza ati: "Murajya he n'iriya mbwakazi y'agakobwa yantutse igiye gutwara inda y'indaro?" Arababwira ati: "Nimuzisubiraneyo, ndanze simbaragurira, nagende abaragurire." Nuko barangije basubira inyuma, basanga wa mukobwa. Bagezeyo baramubwira ngo nabaragurire, uwo bari basanze yanze kubaragurira. Impazi ya Magoma aza kumenya ko musaza we yamututse ngo azatwara inda y'indaro. Bamuha izo nzoga arazinywa, arangije abwira Ruhuga Rwandagije ati: "Untambire inda y'indaro, ngo utambire iyo kubyara." Ruhuga Rwandagije arongora Impazi ya Magoma, amutambira inda y'indaro, undi nawe amutambira inda yo kubyara. Nuko inzoga zisigaye z'ibice, dore ko zose Impazi ya Magoma yari yagiye azinywaho, abwira Ruhuga ngo naziteranyirize hamwe, maze azikoreze agende azisembuze izindi aziturire, ngo azatekeshe n'ibishyimbo, bashyiremo amavuta n'umunyu, kandi akanishe n'inkanda nziza n'umweko wayo, ashake n'ubutega bwiza bw'igikaka, azabijyane nk'umuntu ujya ibwami. Kandi ngo anyure mu ishyamba, ngo azahasanga agakecuru kari nyirasenge, ati: "Uzicisheyo nk'ujya gusaba igishirira." Amuragurira ko ari ako gakecuru kari nyirasenge se yahemukiye kamubujije kubyara, ati: "Uragashyira ibyo bintu byose mubwiye gushaka." Nuko umuhungu muzima ajya kubishaka, amaze kubibona aragenda naho ka gakecuru kari kari, ibintu arabicumbikisha, acaho ajya gusaba igishirira. Agakecuru karamubaza kati: "Aha hantu uhagejejwe n'iki, ko nta muntu wundi uhazi?" Ruhuga ati: "Nabonye akayira, mbona n'umwotsi, mbona ko hari abantu bahatuye." Arakomeza aganiriza agakecuru, arakabaza ati: "Muri iri shyamba wahaje ute?" Agakecuru karamusubiza kati: "Ni umuruho wahanzanye maze gupfakara." Musaza wanjye yanga kunyubakira, ncaho niyizira muri iri shyamba ndahatura." Nuko ahamagaza amata aha abana, ahamagaza n'inzoga azitura ka gakecuru, ahamagaza ibishyimbo aha abana bararya, barabashimisha, ariko ka gakecuru katazi ko bagira icyo bapfana. Nuko agakecuru kamaze guhaga, kabonye n'ibyo kagiriwe byose n'Umunyarwanda, kati: "Yuuu, ubonye Umunyarwanda ngo andutire Ruhuga Rwandagije, kandi Ruhuga Rwandagije ntakabyare, ntagaheke." Undi aramubwira ati: "Erega niwe jyewe uvuma." Kati: "Ye, enda ibiri ibyawe, sinamenye ko ari wowe." Kikuramo na ya nkanda n'urutega, karabimuhereza. Ruhuga ahendahenda agakecuru ati: "Mukecuru, sinari nkuzi, n'ibyo bakugiriraga rwose nari ntarabaho." Ati: "None nje kugutarura no kukuvana muri iri shyamba ngo njye kukubakira." Nuko agakecuru karangije karacururuka, kati: "Ubwo uri umwana wanjye, enda ubone icyo unkorera. Nukinkorera ndamenya ko unkunze." Ati: "Enda karaba urye izi mboga." Undi arazirya, arangije barahaguruka n'abana bako arabajyana. Bageze mu nzira, agakecuru kati: "Ubyare uheke, mwana wanjye." Bageze iwabo, yubakira nyirasenge, amuha n'ibintu. Umugore wa Ruhuga Rwandagije ahera ko arasama, nuko arabyara, abyara abahungu n'abakobwa, barishima baranezerwa. Na ya nshuti ye yaza noneho bakizihiza ibirori, baseka bishimye, bakabyina. Sinjye wahera, hahera umugani.